umuhanda Musanze Vunga Ngororero Muhanga ufatiye runini abatuye intara y'Amajyaruguru Uburengerazuba n'Amajyepfo. Isenyuka ry'ibiraro byarabagabaga ntazatinsiki byahagaritse ubuhahirane igihe kirekire. Leta ishura asaga miliyari 14 z'amafaranga y'u Rwanda birubakwa. Ubu imyaka 3 irashize byuzuye. Gusa munsi y'ibi biraro hitetse umucanga mwinshi, ibiteye impungenge abaturage, none bakaba biyemeje gushyiraho akabo mu gukumira itaka rikushumuka ku misozi icungamiye iyi migezi. Impungenge dufite ni uko tubona umucanga ukomeje kuba mwinshi, urimo kugenda uzamuka wegera iki kiraro cyacu. Tukaba twifuza ko haboneka abantu bashinzwe kujya batiyura uyu mucanga. Dufite impungenge ko mu mvura izagwa muri uku kwezi kwa gatanu ibiraro bizongera byuzure. Twafatanya tukareba uburyo ki twajya dufata amazi ava ku mazu yacu, tugaca imiferege munsi y'amazu yacu, tugacukura ibyobo ayo mazi akajya abasha kujyamo. Tugiye gushyiramo ingufu, dushyiremo imbaraga kugira ngo mu bindi bihe by'imvura bizaza bizasange twarangije kwitegura iki kibazo cy'itaka riza kwangiza ibikorwa remezo byacu. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney avuga ko imwe mu mpamvu itera iki kibazo harimo n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butabungabunga ibidukikije. Turasaba abaturage kuzirikana yuko uko tutarwanyije isuri ibiraro bikagenda nanone ntibazashobora guhahirana, kandi ibi ngibi byakoze bitwaye amafaranga menshi cyane. Ubwo rero igisubizo nuko tutangiriraho amazi aturuka, dutangiriraho iyo myanda yose ituruka. Ikindi ni ugusaba abantu bacukura amabuye y'agaciro bafite amasezerano baba barasinye yuko bagomba kurinda ibikorwa remezo, bagomba kurinda ibidukikije. Turasaba abayobozi b'inzego z'ibanze aho hose ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bwangije ibidukikije, abacukura nibabanze basubiranye ibyo bidukikije, babone gukomeza gucukura. Ni amabwiriza yumvikana cyane cyane ko abantu baba barabisinye mu masezerano. Ministri Gatabazi kandi avuga ko mu myaka 2 iri imbere igihugu kizaba gifite ubutaka bubungabunzwe neza, biciye mu bikorwa byo kurwanya isuri bijye gushyirwamo imbaraga, bityo agasaba abaturage kubigiramo uruhare rufatika. Ibaya byose byamaze kuba imicanga n'amabuye hirya no hino mu gihugu, ndetse n'abaturage aho bajyaga bahinga muri season C naho ntabwo hagishoboka kuboneka. Rero biragaragara ko igisigaye kandi nacyo kisubizo kirambye cyanyuma no kurwanya isuri imisozi yose yo mu gihugu cyacu, kandi abaturage batugaragaje ko nabo babishoboye, kandi icyaburaga ahubwo n'abatekinisiye batabegereye n'abayobozi b'inzego z'ibanze batabegereye kugira ngo babatoze gukora amaterasi, babatoze gukora imirwanyasuri, babatoze gucukura imiringoti. Abayobozi b'inzego z'ibanze b'utugari, abayobozi b'imirenge, abagoronome, abaveterineri, abashinzwe ubutaka, abashinzwe amashyamba, abashinzwe amazi, abashinzwe ibidukikije, ubu aka kazi niko bagiye kujyamo bagashyiramo imbaraga. Abayobozi b'uturere bave mu biro, abayobozi b'ukarere bave mu biro, turwanye isuri mu gihugu cyose ku buryo mu mwaka umwe, mu myaka 2 kugeza 2024 dushobora kwemereza igihugu ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko ubutaka bwose tuzatwamaze kurwanya isuri. Mu gihugu hose ubutaka bugomba kurwanywaho isuri ni hegitari 5,587, amaterasi y'indinganire hazakorwa kuri hegitari zisaga 21,000, haterwa amashyamba ku buso busaga hegitari 58,000. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu isaba abaturage gukora imiganda kenshi gashoboka hagamijwe gukumira ingaruka nyinshi ziterwa n'isuri. Mbarushimana Pio, Televiziyo y'u Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba.